Ese waruzi ko ushobora gukoresha ibikoresho byawe bitagusabye kujya mu mahanga cyangwa mu mujyi wa Kigali kuko mu ntara y'Iburengerazuba twabihagejeje. Saya tuh nyamuk makan batu gede deh hanu. Ya dipanggil bisa foundation. Kuko ndabyemera none se ko mushiki wawe akomeje kumirira nabi ko abumva ibyo bintu. Ariko se uwo mushiki wanjye buri munsi wicara uvuga uriya nta kibazo ntacyo bitwaye. Ni ukuri pe mushiki wanjye mbona uba cyane. Mushiki wanjye mwihorere. Ibye bijyanye n'ibyanjye sibyo kuko warengeye ndi control nanga nk'ankora ngomba kuza n'umucana nijye uzagutunga ntabwo ari uzagutunga rero ibindi urimo kwibaza unatekereza byikuremo. Ni ukuri njye mbona bidashoboka pe turahurira mu nzira ngatukwa ndagenda mu nzira aho nageze ngasanga hanumye abandi bantu nazi ubu sirumva kuko zibyihorere ninjye uzagutunga si uzagutunga nzakurwanirira buri kimwe cyose nzakurwanirira nawe banda gutumaho aho bazaba imfabusa kandi wicara ushyitse umutima nta mpamvu n'imwe yo kurakara ngo mushiki wanjye nk'iki n'iki ntabwo ibyo bintu bishaka. Reka mbyemere ariko hamwe n'Imana tuzagenda neza. Ikintu cya mbere nzabanza gukora ni ukumuca wanjye icyo cyo ewana namaze kugisinya kuko ntabwo ari we wenyine nanjye ubwanjye aranzengereje ahubwo icyiza reka tukipangira ubukwe hakiri kare ibintu tukanabikura mu nzira. Ariko ubundi wa mukobwa urumva cyangwa urwaye amatwi aho nahereye nkununika ntago wumva mba ndi kuvuga icyongereza nkoresha ururimi utumva nzakora iki aho nahereye nkubwira ko nagushaka ntago wumva avumbura amasiga gusa urundi rutazi no gukaraba ufite imyaka ko iki gihe hari abantu bakigira imyaka nawe nguriza amakobwa ko rureba ubu ngubu wowe uri ready yo kuba muri mu kazi wanjye nta n'isoni ariko iwanyu mumenyereye kurya muvuye guhinga iswo amenyereye kurya ari uko avuye guhoma inkweto none nguje kurya wicaye nta n'isoni ukusuko ubu ngubu uri kubona uzashimaho ufite agatuza uri ufite agatuza ko kuzashimaho ariko si mama whisky na bene wanyu wajya ucisha make yako whisky na bene wanyu ahanye naho nakubwiye ngo ujye utuza ziba ibyanjye byose uzakambikamo uzageza ryari uruntu utumva dore ngo birangwa nta n'isoni niba ushaka kurongora iyi mperabuheri uzayirongora ntakiriho kereka nimutegereza ngapfa ariko nta gahunda yo gupfa mfite ufite gahunda yo kumva urumva ushaka kumva ariko se mama whisky aho nakubwire ngo ujye ucisha makeya ntabwo wumva ubu n'umwana umumeneye ese nakubwiye gake njye nakubwiye gake iyo utaza gukenera ko nzayigumerera ubakuye baranyumvishije ubu mu by'ukuri iki mama nzagenda bati ngo byibura ngo mama yansigiye umuntu koko ntawe ufite noneho wajya umenya kuri mushiki wawe ntawe ufite nyine wajya umenya kuri mushiki wawe ntabwo wakane ko nari mushiki wawe iyo uri mushiki wawe noneho uri iki ubu se urishimye urishimye iyi ni baze nawe nyine nawe nezeze kubera umumenye inzoga iyi ni imirabyo inkuba ntiziraza iyi ni imirabyo ubu urababaye kubera uruzingo rwawe tumenyeho
isosi ahubwo nawe igihembo cy'imbwa ni iki? buriya ntukagire ati nawe yanga wenyine kuko ibyo abakoze imbere ibyo abagukoreye nanjye urabona arabinkorera ariko aranga tuzabana mwese ugiye wabanje ukicara tukanegosiya ibintu ugiye he ngo iki ibyo bintu ntabwo byaba byabayeho yatinyutse afata inzoga abamenaho koko kuri kurira wabaye ute mbwira Sando habaye iki kurimo kurira nyine kuri kurira kandi kare twavuganye utarimo kurira ntumva umeze neza habaye iki basi mbwira pe mbwira nawe gukunda ni icyaha gukunda ntabwo ari icyaha nese byakugendekeye ute utari kumbwira nyine icyabaye rero nabyuze Sando ndakwinginze bwira sibyo nubizi ko ndi inshuti yawe bwira ntabwo uzi ibyambayeho ni biki se kandi wa mugore yo Fanny Yesu musaza Robert biracyose leta nyene byari ariko urundi ruhande ntabwo ari ngo iki ni biki yagukoze kunsuzugurira imbere ya sheri wanjye ibyo ndabimenyereye kunsuzugurira imbere y'abantu ndabimenyera no kunukira mu nzira ndabimenyera ariko uyu munsi abasha afite inzoga z'iminye mu maso uko manange ibyo bintu se birashoboka yatinyutse arabikora yaragushaka ntabyo nishaka ngaho mva nawe ntabwo ushaka iki Sando ntubizi ko ndi inshuti yawe mbabarira please ndakwinginze none se Robert ko mbona nta muraro udashabutse umukobwa ntabwo ari kubikurikirana neza wahora n'iki muvande ngiye ko ibintu ngo byandenze ati kuki rero ntababwire bigishyushye hariya mushiki wanjye ufite hariya rero aranza arananiye fo bijya byadanye mperuka gusohokana na wa mukobwa ntumbwire umuntu umubwira ko turi kumwe na n'aka kanya ahangaha ushobora kubona tuguyeho ni sawa yabibwiwe nandi ubundi nanjye icyo nicyo nibaza akora mushiki wawe we ibi ubundi bimeze bite wumva gake reka mubwire nagize gutya njyana na shira wanjye tembera nyine turiya dupange iby'ubukura bizi twari twabipanze namwe twabiganiriyeho mu gihe tukiri kwinywera ako gafanta ngiye kubona mbona umukobwa arahindutse uzi ibintu yadukoreye yaradututse aratwandagaza ahantu twibereye atwita injiji atwita imbwa gwiki aho kumana nobe ikintu nzamukorera pe atinyuka agera hatumena inzoga ibyo bintu yarakoze siko mushiki we nta mutima afite wahora n'iki wa mugabo ibyo bintu urimo bireka urabizi uriya mugore ntabwo twazamukira udashatse ubwo ngubwo urumva ibyo bintu byagenda ute ihangane arakubabaza yego birumvikana ariko ntabwo ariwe uzagutunga rero urabizi ko ngukunda nyumva ushake ibintu uri kumbwira ngo ntabwo byakunda tuzakoresha buryo tugufasha ibintu byose ariko bijya ku murongo sibyo tuzi ndahari kandi kubwawe sibyo humura ibyo uriya mugore ndekana nawe ahubwo wowe ubwira umugabo wawe mukuru
ibintu biva mu nzira erega nubwo dufite ubushobozi buke tuzakoresha buryo ki tubukora ariko we kwirwa uhangayika cyane uriya mugore icya mbere cyo ntazaza kugutunga ntabwo azakontorora ibyo mu rugo rwawe ubwo rero tuza ndahari ku bwawe ibi byose bizarangira ariko ibi bintu nakumira si ibintu ni ukubifatira umwanzuro kano kanya gutya gutya ariko mugire mumbwire uko tubigenza turava ahangaha tubifatiye umwanzuro bihita biva mu nzira ngaho se mubimfashemo bavanye itariki y'ubukwe mwari mwagize ryari wahora n'iki se ko yatumenyeho inzoga aribyo twari dutangiye gupanga yego cyane tubishakira umwanzuro byose bijye mu buryo nkamwe inshuti zanjye nemeye nkigo muganira buri kimwe cyose mumfashe natwe kino kintu kive mu nzira kora ubukwe vuba vuba buri kimwe cyose uzakimbaze haba mu gusaba haba mu gushyingirwa turahari n'umuvandimwe kugira ngo byose tubigereho si byumvikana ibyo bindi bive mu nzira nukomeza kubitinza zajya za buri gihe byice aturutse hirya no hino nagira cyakoze iyo myanzuro mufashe niyo impamvu itumye duteranira ahangaha turagira ngo tuganire ku bukwe bwawe na sheri wawe ibintu muri kumbwira by'ubukwe reka njye nabivuyemo ntabwo nishaka urabona rero Sandra uvuze ngo uhagaritse ubukwe none isi yakota uriya mugore urabona niba kugendeho kure ahubwo ni ugukora buryo ki tukabukora vuba tukareba inshuti zacu nawe ukabwira zimwe nkeya mu nshuti zawe ubukwe bugahita buba by'igitaraganya kandi erega ibyo byabaye ntabwo ari ibintu wakirirwa ujyamo cyane twege turi hano turi abagabo tugomba ibyo bintu kubyigaho tugakora ikintu natwe twagitekerejeho tugakora ubukwe bukaba rega nta cyabuze ubukwe ko turabirwanya ibyo ngibyo imbaraga turazifite nta kibazo na kimwe ugomba kugira kuri ibyo ngibyo cyambere cyo ubukwe tugomba kubupanga bikarangira turagushyigikiye nka famiye inshuti zawe zirahari n'ababyeyi baragushyigikiye ubwo rero ugomba kubipanga neza ubukwe bukaba bugataha ntari rero ubihinduye waba udutengushye nka famiye ugomba kubijyandanamo neza ubukwe bukaba bugataha